Gani. No. Imihanda tuyigarutseho. Bamwe muri weekend bati uzandinda nyota mana nyagasani. Uzandinda nyota mana. Inga bure mitsingi muzo. Mutsindira shitani mukurura mu samanyi no mu nzoka. Yenda mitsingi urajohora kubitwa n'impu. Wamenya gutandukanya itabi n'urumuri. Nabikoreye. Sibyo sindi kuvuga. Nawuri. Apana gapeti mana. Biko zigeye mvuga. Wini ikiremba. Bazirana gukona. Erega ari bihungu nge ndabibona. Bibyimbye amasama by'ibicucu by'ibikorji. Ukibona kiri kwamba kugira ngo turi gusubira inyuma. Iviriye mu rugo. Kiri muri ma. Mama, che kwarje go. Hereza mayinite. Mayinite yashize. Wifi yashize. Nushobora no kugurira byibuza wishyu ya 25. Kabuno nuko kugitarongo. Nago byoroshye kuri iyi mihanda uyu munsi ko lifti yabaye lifti we nk'umuyobozi warura nashaka kubabwira ndabivuga nagukwiye gusiga umuturage ku murongo kandi ufite imodoka ufite imyanya ifuriri vacant nivuye Musanze ukabona hari umurongo ku muhanda ku cyapa na bisi hari nagupfuye gusiga abaturage so ubu rero ubu dufite ruranshya dufite ubuyobozi bushya tuzakorana tuzabikora ku buryo nubona abaturage bari ku murongo ukuntu mugenda mubisaba n'abandi bagiye babibaza no muri sena barabimbajije n'abandi bagenda babibaza ubu ngubu ndizera ko mu byumweru bibiri mu cyumweru gishize na muntu twafashe uva ngo yafashe abantu ngo abahari ifite arabatwara nabwo bibujijwe ko hari abantu babikora kumwuga akafata akamodoka gatoya akajyanya nyabugoga akajyana abaturage akagaruka babandi bagukora mu buryo buri informal abo ngabo turahangana nabo kandi turabafata ariko niba ari umuntu ugiye ku kazi ufite imodoka wicaye mu wenyine ukasiga baba abaturage ku muhanda no kuvuga ngo uri mu creating a business na demand ya moto abantu benshi bazagura amamoto ajye ku muhanda usange ka kajagari tuvuge so nubona abaturage ukababona ku muhanda kimirongo nubasige ujya ku kazi batware na kibazo comment is I say ziba nyinshi koko uyu witwa Isabella ati muri 2013 nagize gutya mpereza lift umusaza wari ugiye gutega bisi mubaza atuye ambwira ngo abakumuhima rwose twagiye tuvugana neza cyane avuga ukuntu yarari kumara amasaha ategereje nuko ngira impuwe pe si tumaze gutandukana nsanga umusaza anyibye telefone umvuro twumvikana Banyarwanda banyarwandakazi kereka wambaye iniforme za primeri cyangwa uhetse uruhinja ntabwo nge nzabatwara kandi bisabiye imbabazi ibi uyu muyobozi warura yabisobanuraga imbere ya park ese uzatanga lift tujye kujya no mu muco aho kugira ngo wenda uryigurube guharyunga akanyanga mu mutaranda kakuru eregani no ibiri kuri imihanda kwari akandarira tugize gutya twumva inkuru ngo ntiyo agateganyo yatashye inzu yubakiye utishoboye nibayizome ko nayo simbona itishoboye Ariko isokamo bose mbabarira gato twurangisha ariko isokamo bose yizo ni bwoko ki ariko isokamo bose ubitegeje sasha kavuba ibyo batekereza gatari byo niki bisokubekera meya yewe rebera hano nyine oya buretse niba kwigira oya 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 ari isokamo oya sare kagabira ako gaje mure ako ako kama kuri kizwi Oya oya sha. Bina ngo ngo yijeje ubufasha uwayihawe. Avuga ati inzu nziza n'icyo yiririye.
Meya ni umutaramu. Buriya kugira ngo azibe icyuho yavuga ati icyangombwa ni icyo uzarira mu nzu. Naho ibindi byose ni blanc. Ariko mwana yanjye. Inkuru ikiba kimomo. Amakuru abasohotse agira ati ikinyamakuru Museke ngibi murimo ni amatiku ngo kuko abasuye iyi nzu n'abari bagiye kwisura kugira ngo nawe akorerwe ubuvugizi azatuzwe aheze. Nuko inkuru iba irahinduwe ikinyamakuru Umuseke kiti reka twisegure ku basomyi bacu. Ese mwebwe muri tayari kuba bayedi mukavugurura iyi nzura? Akanyanga mu mutarangu. Bwiza nyukuri hari umuntu muri iki gihugu sibyo uzana kuri iperereza n'ubushakashatsi w'umusore ungana nawe utarakoze ikiyede buze yaba yaranyuze ikiyede n'ibitari ibiyede twarabikoze ese ntabyo mbaga nshya data uyu mukobwa akira agapfunduye twigire oya ni mwebwe erega ni na ni biba byiriwe kuri imihanda rwose ubwo tuba tugeze ku mugoroba uyu wa gatanu ushyira wa gatandatu ko ari ibindi bindi iyi kipe abafana bayo ngo mbere yuko batarakina n'ibi ngo baba batubereye Kigali ibintu bya confederation ni ibintu bisanzwe ibintu twakinye EPR arabikirigira demi finali ibyo twarabirambiye niyo mpamvu imikino y'abana twayerekeye abana bagenzi bayo tukajya mu mikino y'abagabo ubu tuvugana uri muri iki kiganza uko giteye iki ni igice cyamaze kujya amatsinda hasigaye akantu gato kugira ngo duhite twiraga mu matsinda akanyanga mu mutaranda kakuroga kugira ngo bakine gusa bakine gusa ni minota 1900 akizere ukaza sinzana ariko gikuru ari bamwe ngo bakenye ngirushanwa ngo kera ntabwo ari kera 2023 fakye demi finali ya confederation ibindi barimo kwigaragura mu hano Kigali kwa 2023 ya demi finali none baragwana kujya mu tsinda mama ngusembe singo goma kwisi yewe bifurijwe amahirwe masa yewe na bakeba baho ndavuga Rayon Sports turabifuriza ibyiza nyagasana bari hafi mufashe nibiza kugenda neza ku ruhande rwabo turishima nk'igihugu kera kabaye umukino waje ku wahuje Pyramids FC yo mu gihugu cya Misiri na APR FC ni umukino wagombaga guha amahirwe ikipe ikaba yerekeje mu matsinda koko iminota 20 bibiri byari byamaze kwinjira bikomeza gutyo byisukamo Robert McKenna ngeuzi n'ibindi reka niryamire gusa mbere yuko uryama bahumurizwe n'isezerano haba yinjiye agatego kamwe akanyanga mu mutaranda kakuroga nabwo kuri penari ya ndege ibirazi Eh
Comment zari nyinshi. Hako subundi ikipe ririmo abayo bakino. Harimo. Kabanga twite. Iyo kipe. Nambuyu twite. Ewe. Bamwe bati mbere y'umukino nuko ari bameze. Ariko nyuma y'umukino yewe gawe nuko byara nta muntu naho turi mu kuri kw'Imana hey lemon parankuri bamwe bati iyi vendredi zakubere vendredi utigeze uvendredi mu mavendredi yose wa vendredi akanyanga mu mutaranda kakuru No further tea. Umuvandimwe nasiri ashize hanze ikajugujwe wo kugira ngo akene afite imari yayiteza kuri make. Amagambo yari menshi kuri iyi mihanda. Bamwe bati uri ikipe hano mu Rwanda ufite izina muri Rwanda Premier League. Sha. Muri bakeya cyane ntimurenze n'abane muzarwanira abakinnyi bake bari hano wacu mu Rwanda muzabigwizaho bose. Ntimuzarenga Kenya, ntimuzarenga Uganda, ntimuzarenga Bujumbura mu marushanwa ya CAF. Whatever you will do. Hano imbere mu Rwanda tuzabubaha, tuzatera amasaruti rwose pe muzabivuga uko nguko. Ari ku rurimi rwa football muri kure yarwo. Ese uyu mutoza muramuvugaho iki? Iraza kubiseseka I Kigali. Ubuse urayazanye. Okay. Ese abafana barakwakira gute? Ko abasatsi bagira imizungu bw'inyuma. Mukomeze mundemera mukora subscribe umunsi like share na comment ehe amazina yanjye nitwa Hirwa Redemptus.